urumva iri kuzamura hejuru to dorichi kiba cyaraje kuducira kare. Izi nzoka zirenga icumi enye ziri hasi ku butaka ariko zigabanyijemo ibice bibiri, ebyiri ebyiri zihekanye ku mugongo, izindi zirenga esheshatu nazo ziri hejuru mu gisenge. Izi nzoka ngo zateye uyu mubyeyi witwa Nyirarekeraho Pascasia utuye mu kagari ka Bijuju mu mudugudu wa Rebero mu murenge wa Muyumbu, ngo zamuteye kuva kuri uyu wa mbere w'iki cyumweru turimo, nk'uko uyu mubyeyi zateye iwe mu rugo yabitangarije BTN TV. Njewe kare turi hano mu rugo njyewe n'umugabo ari mu gitondo nka saa kumi n'imwe abarambwa ati mama heri ndumva umutwe umereye nabi ndumva umutwe ujanjaguritse nanjye ndamubwira ati humura Yesu ari wowe mpita mfata bibiliya ndamusengera usanzwe usenga nsanzwe nsenga nsengera muri ADPR noneho umuntu aramuhamagara ati ngwino ujye ku kazi arambwira ati ngiye ndi kumva hose nacagaguritse nawe ndi ushobora kugenda ubwo imvura biraguye arambwira ati genda reka amazi dukorera tuwarete neza ndagize nyine imvura ihise dutangira gukata icyondo dukora nyine tuwarete twari dufite ibati mu nzu arambwira ati genda ureberera abati uze ndishyireho mbega turebe nimba hari indi mirimo dukora naragiye ngiye guterura ibati nsanga ikiziga cy'inzoka nyinshi inzoka enye muri make noneho mpita mpinda umushyitsi ndamuhamagara ati papa erika ntabara erika hageze zose zizamura imitwe icyarimwe ari inzoka duhita tubona inzoka enye inzoka ebyiri nini n'inzoka ebyiri ntoya ako kanya ubwo nawe amera nk'umuntu nyine ufashwe n'igihunga inzoka zihita zirizingura ebyiri nini zijya ukwazo n'ebyiri ntoya zijya ukwazo zirangije ebyiri nini imwe ikajya ifata imwe igaheka indi imwe nini igaheka intoya n'indi nini igaheka intoya zitangira gukora sirikire mu cyumba noneho ahamagara iwabo ahamagara isaramubwira ati turatewe isaramubwira ati ntimukore kuri izo nzoka ntimuzice izo nzoka ntabwo zisanzwe imyaka mfite ni ubwa mbere numvisha ayo mateka birangira ahamagara na mukuru we mukuru aramubwira ati wowe humura ahantu hose urebe nimba izo nzoka zava mu nzu twaragiye turacukura turahomora tumaze guhomora dusohora ibintu byose tujya hanze twicara hanze tumaze kwicara hanze turindira ko izo nzoka zava mu nzu dusubiyeyo dusanga zongeye gukora rwa ruziga zitubonye zirongera ziribohora zikora serikire nyine mu nzu uriya mubyeyi ahita araza amaze kuza aravuga ati ariko bintu mumbwiye ni ibiki ati wasanga ari igipene kiri mu nzu baragiye uriya mubyeyi agenda avuga ati njye sinduwa hano ntimunkoreho bazigeze iruhande zitangira kubarabya indimi zose zibarabya indimi icyarimwe zose zibyina mu nzu zibyina mu nzu zibyina mu nzu bahita bavamo birukanka twazibonye saa tatu z'igitondo tugera saa tatu z'ijoro izo nzoka zikiri gukora uruziga birangira abantu uyu yabo byatubwira ati ngiye ndi kumva mutarara muri iyi nzu irimo inzoka imeze gutya muze tugende mushaka ukuntu mubigenza mugabo arambwira ati uriya mugore nta mugabo we uhari ntabwo narara mu nzu itagira umugabo reka njye gushaka aho mba ndyamye nawe agucumbikire ejo mu gitondo tuzagaruka turebe uko bimeze ejo mu gitondo ngiye naraga ubwo ku wa kabiri naragarutse zaje ku wa mbere ngarutse nzana abantu basenga binjira mu nzu zari zirimo n'ubundi zari zirimo barambwira ati reka tujye kureba nimba zirimo dusenge niba usanga zitanarimo nabwo dusenge binjiye mu nzu bahita bazibona zongeye gukora rwa ruziga rwazo zihita ziribohora zitangira kubarabya indimi bavuga mu izina rya Yesu zikarabya ururimi bavuga mu izina rya Yesu zikarabya ururimi ubwo ba mudugudu baba bari kugenda bishyuza umutekano bageze hano ati ninde wahomoye hano bimeze bite ko tubona hano ahomoye bumva abantu bari mu nzu bari kuvangwa mu izina rya Yesu bahise binjiramo bagezemo nyine noneho zijya zabyina baba bavugije induru ziteragura hejuru baba bavugije induru barangije nibwo nyine bagiye bahuruza abantu haje abantu benshi cyane batandukanye haza abasirikare barinjiye abantu bose barafotoye bajya kuzifotora zikitenga umurongo bakazifotora
baba baranje kuzifotora zikongera zikizinga babikoze kuva mu gitondo nk'izi saha kuko nakimvuye kujyana umwana ku ishuri barinda bagera saa 10 izo kazi kiri kugenda zunze ko runo irengero ryazo nizihe nirihe irengero ryazo twebwe twamaze kugira abayobozi b'umurenge bahageze baratubwira ati ngo ni mukinga turazibonye n'izindi bamaze bari bamaze kubona n'izindi hejuru aho turyama nazo zizinga zingiyemo noneho zirenga za zindi twari twabonye imbere baratubwira ati mukinge zibaye nka zingahe abamwe baravanga ngo ni 8 abandi bakavanga ngo ni 7 ngo zigera mu 8 abagerageje nta bantu bagerageje kuzica abantu bafataga igiti baravuze ngo izi nzoka ntimuzice noneho umwe mugabo umwe aravuga ati ngiyewe ngiye gufata igiti nzisohore nzijyane hanze noneho asohora imwe ayijyana hanze igeze hanze irabyinira byina irongera yisubirira mu nzu baba baravuze ati ibintu ntago bisanzwe nta muntu wakicize inzoka uko wajya wica imwe hajya hapfa umwana hano muri uru rugo kuko turi bane umugore n'umugabo n'abana babiri n'inzoka zarenye tukimara kuzivuga inkomoko y'izo nzoka ntabwo mwabashije kuyimenya inkomoko yayo ntawe twabonye ntabwo twigeze tuyimenya na n'izi saha ntabwo turayimenya ubuse ziri hehe nyine zagiye zite twebwe ntabwo tubizi kuko ejo mu gitondo twaraje yinjira mu nzu ariko ngiye kwinjiramo birananira arangije arambwira ngo yego handi muri cya cyumba ntazo ndi kubonamo ariko urabyumva nawe yari afite ubwoba namutugudu araza ageze hano ku muryango agira ubwoba bwo kongera kwinjira kuva ejo mu gitondo ntabwo turongera kwinjiramo ubuse zaba zikirimo cyangwa zaba zaragiye ntabwo tubizi hanyuma ikibazo nuri guhura nacyo kugeza isaha ni ikihe ikibazo nge ndi guhura nacyo ni abantu bari kuntoteza ndi kunyura ahantu hose ngo dore wa mugore ugira inzoka nagenda ahantu hose ngo dore wa mugore w'inzoka abaturanye nti dore wa mugore w'inzoka ubuyobozi nta buyobozi ugeze wegera ububwira ikibazo wagize ngewe ejo namaze kubona abanyeshuri buzuye hano mvuye gukingiza nagiye nyine nabwira diregiteri ati abanyeshuri banteye arangije agenda arambwira ngo ibyo ntago bimureba ngo ntago yaje kureka ku banyeshuri ngo nimbirukeho cyangwa mbyihorere namubwira ati se ko bansenyeye ubwo bimeze ute ati birukeho cyangwa ubyihorere uyu mugabo kandi wamubaye hafi akaba ari nawe wamutabaye izi nzoka zigera mu 10 zikimara gutera uyu muturage nawe agaruka ku buryo yasanze izi nzoka zimeze yewe dore ko ari nawe wabashije byibura kuba yasohoramo imwe akayigeze hanze ariko ngo igahita igaruka yirukanga igasanga izindi nzoka zari ziri muri iyi nzu yewe ikibazo ko nakibonye agiye kubona mbona abantu barahuruye harimo umuyobozi w'umudugudu azambwira ko umuturanyi wongera aho ikintu kibazo ntabyo nari nzi ngo yatewe n'inzoka nabashije kuhagera abantu batinya kwinjiramo ngerageza kugera kuri tere nigera kuri tere ahantu zari ziri mu cyumba naje kuzibona ko inzoka zibona zimwe ziri mu gikapu izindi ziri ku mpande nagerageje gufata ikiti ndazisanza kugira ngo ndebe umubare w'izo nzoka nagerageje kubona inzoka enye hari aho bari batoboye mu nguni nagerageje gusohoramo imwe igeze hanze irongera irinjira bo twagerageza nagerageza kuzitandukanya zikongera zigasubirana zikongera zikibumba zikibumbira hamwe nashaka kwegera nzifotora ikaza insanga uraza kubibona kuri telefone hari abantu bagiye nkoresha telefone nzifotora ikaza insanga yasohoye ururimi ariko kubera ko niramaze kubona ko ari nk'ibintu bisa nk'aho ari byo babaterereje aho ntabwo byari kumfata niyo mpamvu ntazitinye hanyuma rero nyuma y'ibyo bibazo byose umubyeyi yahuye n'izengaruka imbogamizi rero twe dufite hano n'ubu nari navuze ko ibyo ari byose yumva umunyarwanda nk'igihugu cy'u rwanda bamuha agaciro cyane cyane inzego zo hejuru cyane tena nyakubahwa repubulika nari navuze ko byanga byakunda ndi buhamagare mu nzego zo hejuru kubera ko nta munyamakuru ni nahabonye nta muyobozi nahabonye mbona wakurikiranye amakuru ngo afashe umubyeyi inavuze ko ndibamagare inzego zezo zikamfashiriza umubyeyi kuko umubyeyi afite ikibazo buri muturage wese nta kintu ari kumufasha kugira mu rugo rw'umuturage ati reka reka ati inzoka zitadufata zitadukoraho ati woroye inzoka iwawe mu rugo nijoro hari abantu baciye hano
kubera ko ntuye hano ntuye iruhande rw'umuhanda barambwira batari umubyeyi kurira hari amwishyamba mpagurutse nsanga umubyeyi muri karagashyamba nyuma y'amashuri ntese kuri hano ati njyewe nagiye gucumbika banga kunshumbikira ngo nore inzoka iwanje numva ni ibintu bibabaje cyane rero niyo mpamvu navuze ko ndibahamagare ku karere bakadufasha batadufasha njye nkari umuyobozi w'umudugudu tugafata uyu muturage tukamujyana kuri ribu ribu ikagira ahantu mujyana rero umubyeyi ni umuturanyi wacu uburyo yarabayeho yarabayeho mu buryo bwo guca inshuro mu baturage kandi abyaye vuba afite umwana utarengeje amezi angahe abiri ubwo rero ubwo ari kugenda ijoro afite ako kana akagera mu rugo rw'umuturage ati dore wa mubyeyi woroye inzoka kandi nawe ni ibibazo byamugwiriye ni n'umuntu nasenga sikuvuga ngo wenda hari ibindi bintu tumuziho bibi bidasobanutse nkaba numva ko rero mwadufasha kugira ngo umubyeyi mugire hano mumwerekeza ye kugumya kutibona mu bandi banyarwanda kandi ari umunyarwanda numva rero nyakwa perezida wa Repubulika yadufasha kabisa mu kamugezaho kino kibazo zineza yuko azabidufashamo kuko afasha abantu benshi ubuyobozi bwina hase bwo nta kintu bwakoze bo ubuyobozi bwaha nahabonye umuyobozi w'umudugudu mabona ukuriye irondo nushinzwe umutekano ariko wirondo ariko abantu bo hejuru ku murenge nta numwe nigeze mpabona ariko akagari nako bahamagaye gitifu ahagera simbizi ariko abona abonye n'inzego zo hasi za mudugudu ariko gitifu ntabwo nigeze mpamubona ngo nibarigiye yigeze kujyaho ntari simbizi murakoze cyane inzoka zaje ryari inzoka hashize iminsi ni kuwa mbere zaje umwe mu babyeyi kandi yatangarije BTN TV ko izi nzoka ashobora kuba yaraziterejwe n'umugore wa kabiri dore ko umugabo w'uyu mugore ngo yarasanzwe yifitiye undi mugore witwa Solange babanaga ahazwi nk'ikabuga mu mujyi wa Kigali bityo bagakika kari wa wazi muterereje kugira ngo n'umuntu uyu mugabo yongere ariko uyu mugore we wa mbere asange iyi nshoreke bari basanzwe babana undi umugabo yari yaragiye anafite abagore babiri bamaze gutandukana umugabo aragaruka agarutse rero kuwa mbere mu gitondo kandi uyu mubyeyi yagerageje kuzana abakozi b'Imana ngo babe basengera izi nzoka zibe zahava ariko ngo ziranga zibabera ibamba ahubwo zikajya zibarabira izindi mingo nabo bakuramo akabo bariruka hamagara imbaraga z'Imana wa murozi wa wiyita icyo wohereza zino nzoka uyu mwanya ndakunanije mu izina rya Yesu mpagaze mu butware mpabwa na Yesu dayimoni wiyita iki nkubarira gatatu wasohotse barambwira ati reka tujye kurana imba zirimo dusenge nidusanga zitanarimo nabwo dusenge binjiye mu nzu bahita bazibona zongeye gukora rwa ruziga rwazo zihita ziribohora zitangira kubarabya indimi bavuga mu izina rya Yesu zikarabya ururimi bavuga mu izina rya Yesu zikarabya ururimi ibyabereye muri uyu murenge byateye abenshi ubwoba ndetse kandi n'uyu mubyeyi Pascal z'inzoka zateye nawe nagakirara muri iyi nzu ngo dore ko amaze igihe yirarira mu ishyamba nyamara ubuyobozi bwo muri aka gace ngo bukaba bwaramutereranye inzego z'umutekano nk'igisirikare ngo ko ari bo bamubaye hafi kuva yahura n'ibi byago ariko nanone ngo kuba nta kintu afite cyo kurya ndetse akaba ari no kurara hanze agasaba ubuyobozi kuba bwamufasha bukaba bwamushakira ahantu njye ndi guhura nacyo ni abantu bari kuntoteza ndi kunyura ahantu hose ngo dore wa mugore ugira inzoka nagenda ahantu hose ngo dore wa mugore w'inzoka mbere njye ndifuza ubufasha nifuza bwa mbere kuva ku wa mbere nta biryo nta shingiye nta rugero ashu ubufasha bwo kumpa icyo kurya icya kabiri bamfasha ubufasha bwo kumpereza aho mba mbaye kugeza kuri uyu wa kane uyu mubyeyi yari atarasubira mu nzu ye ngo nshobora kuyisubira ntarabona itangiriro ry'izo nzoka ntarabona iherezo ry'izo nzoka ntarabona inkomoko yazo njye ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba